Kwita ku buzima, kugira ubuzima buzira umuze cyangwa se kubaho neza, bisaba ubushake bwa nyirabwo. Gusa ntibigombera gutwara igihe cyawe cyose. Hari ibintu byoroshye kandi bidasaba igihe kirekire ushobora gukora bikagufasha guhorana ubuzima bwiza. Kubikora ntibisaba ibintu bihambaye cyangwa se umwanya munini, kuko iminota 10 gusa irahagije cyangwa munsi yayo, ubundi ugahorana ubuzima buzira umuze. Aha ngo ufite ibintu byagufasha guhorana ubuzima bwiza kandi bidasaba umwanya munini. Gusa mbere yo gukomeza iyi nkuru, reka mbaze nkubaze iki kibazo: waba uri mushya kuri iyi channel? Niba igisubizo cyawe ari yego, banza ukande subscribe, wibuke no gukanda ku nzogera kugira ngo ujye ubona ubutumwa igihe cyose dushyizeho inkuru hano kuri iyi channel. Dore ibintu 7 byagufasha kwita ku buzima mu gihe gito cyane. Ikintu cya mbere cyoroshye ugomba gukora ni ukugendana icupa ry'amazi. Kurinda umubiri wawe kubura amazi ni ingenzi cyane. Bifasha mu mikorere myiza y'ingingo z'ingenzi ku mubiri: urwungano rw'ubwirinzi, impyiko, urwungano ngogozi ndetse n'indi mikorere mu mubiri. Aha ntituvuze kugendana icupa ry'amazi ririmo ubusa, ahubwo kugendana icupa bizagufasha kunywa amazi aho ugeze hose, yaba ku kazi, aho wicaye mu rugo cyangwa se uri gukora siporo. Ndetse bikwibutse kenshi ko ugomba kuyanywa kugira ngo bifashe umubiri wawe gukora neza, bityo ukomeze kugira ubuzima bwiza. Icya kabiri ugomba gukora kandi cyoroshye nanone ni uguseka byibuze umunota umwe. Guseka ni ingenzi ku buzima. Umunota umwe wamara uri guseka uba uhagije kugira ngo ugabanye stress ndetse unafashe imikaya kuruhuka neza. Mu gihe ukunda guseka kenshi buri munsi, bifasha amaraso gutembera neza, igipimo cy'isukari mu maraso kigahora ku rugero rukwiye ndetse no kubaho igihe kirekire. Abenshi ibi barabizi ariko ntibabikora. Gerageza useke maze urebe impinduka mu buzima bwawe. Ikintu cya gatatu cyoroshye wakora ni ukunywa icyayi. Ubushakashatsi bwakozwe ku binyabutabire biboneka mu cyayi bugaragaza ko kukinywa iminota byibuze 3 bifasha kwinjiza mu mubiri ibinyabutabire bifite ubushobozi bwo gusukura umubiri byitwa polyphenol. Si ibi gusa kuko harimo n'ibindi bifasha mu mikorere myiza y'umubiri. Icyayi turi kuvuga hano ntikigomba kuba kirimo isukari. Udashoboye kukinywa ushobora kongeramo ubuki. Ikintu cya 4 wakora ni ugukora urugendo ruto n'amaguru. Kugenda n'amaguru iminota mike burya bikiza ibintu byinshi cyane. Umwuka mwiza ugenda winjiza ugufasha kurwanya stress kandi ugafasha ubwonko bwawe guhindura imitekerereze. Bituma amaraso yawe nayo atembera neza, bityo bikakurinda imvunane no kuribwa mu ngingo zitandukanye biterwa no kwicara cyangwa kuryama igihe kirekire. Icya 5 cyoroshye ugomba gukora ni ukurya kenshi utubuto duto. Utubuto duto tuvugwa aha ni nk'ubunyobwa, sesame, soya n'utundi. Abantu bakunze kurya utubuto duto kenshi usanga badakunze kwibasirwa n'indwara z'umutima, kanseri, indwara zifata imyanya y'ubuhumekero n'izindi zose zihindura imikorere y'umubiri. Ikintu cya 6 cyoroshye wakora ni ukuruhuka gato cyangwa se icyo bita nap mu rurimi rw'icyongereza. Hari igihe uba uri mu kazi ukumva uri gusinzira, ntukeneye amasaha menshi kugira ngo wumve uruhutse kuko iminota 10 irahagije. Ni iminota 10 gusa umubiri wawe ukongera ukabona ibyiza byinshi ubonera mu kuruhuka gato bizwi nka sieste cyangwa se nap. Kuruhuka gato bifasha ubwonko kongera gukora neza, guhanga udushya, kwibuka cyane ndetse no gutanga umusaruro. Mu gihe uri kuruhuka gato ntugomba kurenza iminota 10, kuko iyo uyirengeje nanone utangira kumva urushye cyane cyangwa se wumva wacitse intege iyo ubyutse. Icyanyuma cya 7 abenshi bakora batabizi ni ukumva umuziki. Hari uwigeze kugira ati umuziki utuma isanzure rigira roho, ibitekerezo bikagira amababa, gutekereza kukagaruka, ugatuma ubuzima na buri kimwe kibaho neza. Kumva umuziki bituma wimukira mu isi yawe ukibagirwa ibindi byose. Niba ufite ekuteri cyangwa se headphones ukaba ufite akanya gato, nta cyakubuza gushyiramo indirimbo wishimira, dore ko umuziki ari ingenzi ku byiciro byose by'abantu. Byiyongeyeho kandi kumva umuziki ukunda cyangwa se izindi ndirimbo zigenda gahoro bifasha kukongera akanyamuneza ndetse no guseka. Ibi byose tuvuze hano nta na kimwe gihambaye cyangwa se ngo gisabe igihe kinini kugikora.
Gukora ibi byose bizagufasha kwita ku buzima bityo uhorane ubuzima buzira umuze kandi bikurinde n'indwara zitandukanye. Ndagushimiye kuba wabanye natwe kugeza kuri iyi saha. Nizere ko wamenye uburyo ushobora kwita ku buzima bwawe kandi mu buryo bworoshye butavunanye. Ahasigaye ni ahawe, amagara araseseka ntayorwa. Inkuru nk'izi zubaka ni akagaruka kuri Rwanda News Updates. Icyo usabwa ni kimwe, no gukora subscribe, ukibuka no gukanda ku nzogera kugira ngo ujye ubona notification igihe cyose dushyizeho video hano kuri iyi channel.